Yesu ashimwe, waramutse neza. Uyu ni umunsi wanjye, uyu ni umunsi wawe, ukubera umunsi mwiza. Urakoze muri gahunda zawe z'umunsi gushyiramo umwanya wawe n'Imana, kwiga ijambo ry'Imana, ukagira ibihe byawe byo gusenga Imana yo mu ijuru iguhera umugisha. Nubwo bidukwiriye nk'uko nkunda kubivuga cyangwa nk'uko tubizi muri rusange, abana b'Imana biradukwiriye kugabura umuntu wacu wo mu mwuka. Kwiga ijambo ry'Imana rero, kwiga ni ukurenza gusoma. Ni ukuvuga ngo urasoma, uriga, urashishoza, urifuza kumenya icyo rivugaho, yewe uramara n'umwanya uritekerezaho kugira ngo rigwirire mu mutima wawe, ritangire guhindura imitekerereze yawe. Uko niko umuntu ahindurirwa agatunga ibitekerezo nk'uko Kristo abifite, kandi akamenya ukuri kw'ijambo ry'Imana. Murabizi muri urugendo haba hari ibintu byinshi tuvuga, wumva umuntu avuga ngo ngira ngo cyangwa ntekereza yuko, uko rero dutetera mu ijambo ry'Imana ibyo birashira, ahubwo tukabifata nyine nk'uko Imana ibifata. Hari igihe umuntu asenga akumva Imana itamwumva, ndetse agashobora kuvuga ngo iyo nsenze ngo ntekereza yuko Imana itanyumva, ngo niko mbyumva. Kandi uko abyumva akaba aribyo yubakiraho ubuzima bwe. Ariko ijambo ry'Imana rigwiriye muri twebwe, tugenda tumenya uko yiteka iyo dusenze, ko gusenga kwacu kumvwa n'Imana. Niko kundi tuba twumvaga amasengesho yacu ntarenga parafa, tumenya Imana iri kumwe natwe, tumenya Imana iri muri twebwe imbere. Hari ibintu byinshi bigenda bihinduka, hari igihe wumva usa nk'aho utawe, none ukavuga uti ndumva n'Imana yarantaye. Wakurikiza uko abantu bagutaye ukavuga uti ndumva n'Imana yarantaye, kandi ukabifata ukabyemeza. Nyamara mu ijambo ry'Imana tubwira ko itazigera idusiga, itazigera iduhana, ndetse ko ari kumwe natwe kuzagera ku mperuka y'isi. Ni ukuvuga ngo ijambo ry'Imana rigwirira, rivugurura ibitekerezo bitari byo muri twebwe. Rero urabikwiriye kugira ngo ugire ibihe byo gusenga bitoshye, kandi ugende ubuzima bwa Gikristo budashingira kuko niyumva, ahubwo bushingira kuko uri ku ijambo ry'Imana. Ibyo ridakuka, niryo ridasaza, niryo ridashira, niryo rikora ibintu kuruta uko niyumva. Rero ntabwo ryishyira mu mitima, ahubwo uko turisoma, uko turyiga, niko rigenda ryicara mu mitima yacu. Rero Imana iguhere umugisha, kandi bikomeze bikubere intego umunsi ufite hano ku isi. Turimo turasoma mu buhanuzi bwa Zakariya, tugeze ku gice cyaho cya kane. Uko twavuze, Zakariya ni umwe mu bahanuzi basoza isezerano rya kera. Reka dufatanye gusoma, hanyuma aya mayerekwa mwibuke ko biriya yandikwa bwa mbere, ntabwo hari harimo ibice, ntabwo hari harimo imirongo. Abasobanuzi ba Bibiliya nibo babidushyiriyemo kugira ngo bidufashe. Ujye umenya ngo nasomye iki gice, nasomye umurongo se, ariko hari igihe rimwe na rimwe nanone bihinduka imbogamizi. Uko ibice biteye akaba ari nako dutandukanya iyi nkuru. Ariko aya mayerekwa tugeze ku yerekwa rya gatanu, ni amayerekwa yahawe mu gihe kimwe. Ariko uko tubona bimwe ku gice cya gatatu, ku gice cya kabiri, hari ubwo twibwira ko byatandukanye, ariko ubundi yabaga ari inkuru umwe irambuye. Ikindi iyo dusoma Bibiliya dushobora kuva ku gice cya mbere, igice cya kabiri, hakaba harimo nk'imyaka 30 cyangwa se imyaka 20. Ni inkuru irambuye, ni uko ubwo butumwa ari bwo Mwuka Wera ashimwe ko ari bwo duhabwa. Rero uzagerageza kugira iyo myumvire kugira ngo bigufashe kurushaho gusobanukirwa ibyo usoma. Reka dufatanye uhereye ku murongo waho wa mbere, igice cya kane cya Zakariya. Turabona iyerekwa rya gatanu. Mwibuke kandi ko iyerekwa ari ibintu Imana ikwereka udasinziriye, bitandukanye n'inzozi. Byose Imana yabivugiramo, yewe Imana yavugira no mu kwemezwa kw'imitima, icyo dukunda kwita conviction. Imana yavugira mu ijambo urimo urisoma, ukumva birenze kuba inyuguti, ukumva bihindutse ibyawe. Imana ifite uburyo igihumbi yavugiramo, kandi bumwe reka mvuge ko butaruta ubundi, ahubwo kwemezwa mu mutima wakiriye mesaje nicyo cy'ingenzi. Dusomye kuva ku murongo wa mbere ngo: Marayika twavuganaga agaruka aho ndi, arankangura nk'uko umuntu akangurwa akava mu bitotsi. Arambaza ati: ubonye iki? Ndamusubiza ati: ndarebye mbona igitereko kitabaza cy'izahabu cyose, kandi mbonye n'urwabya rwacyo ruteretse hejuru yacyo, mbona n'amatabaza arindwi yo kuri cyo, kandi ayo matabaza ari hejuru yacyo yose. Itabaza ryose ryari rifite imiheha irindwi, kandi impande zose hari imyerayo ibiri, umwe wari iburyo bw'urwabya, undi wari ibumoso bwarwo. Icyiza cyo gusoma Bibiliya tugakomeza igice cyangwa tugakomeza igitabo, ni uko hari ibintu tudapfa gukura muri context cyangwa mu nkuru yabyo. Nk'ahangaha ushobora gusoma nkamara umwanya nibaza ese birasobanura iki, wenda nkabyumva cyangwa se sinanabyumve. Ariko iyo dukomeje tujya tubona ko Marayika yaje kumusobanurira ibi byose, ngo ndongera mbaza Marayika twavuganaga nti: ibyo bisobanurwa bite nyagasani? Marayika twavuganaga arambaza ati: ibyo ntuzi uko bisobanurwa? Ndamusubiza nti: oya nyagasani. Aransubiza ati: ijambo ry'Uwiteka atumye kuri Zerubabeli ngiri ati: si kubw'amaboko kandi si kubw'imbaraga, ahubwo ni kubw'umwuka wanjye, ni ku Uwiteka nyiringabo avuga. Wa musozi we wiyita iki imbere ya Zerubabeli? Uzaba ikibaya, azazana n'ibuye risumba ayandi, barangurure bati: nirihabwe umugisha, nirihabwe umugisha. Uyu murongo wa gatandatu utubwira ngo si kubw'amaboko kandi si kubw'imbaraga, ahubwo ni kubw'umwuka wanjye. Imana yibutsaga Zerubabeli ikizamushoboza kubaka. Iyo bavuga ngo si kubw'imbaraga n'amaboko, zabaga ari imbaraga
z'ubutegetsi ndetse n'imbaraga za gisirikare. Imba birabwirwa z'Abeli ko ntazakenera ibyo. Mwibuke ko bimwe mu by'Abayuda babaga bizeye, babaga ziko umwami azabakirisha mwene izo mbaraga, cyane cyane ko babaga babaswe cyangwa bategetswe n'ubundi n'ubwami bwakoresheje imbaraga z'ubutegetsi n'imbaraga za gisirikare. Ariko Imana yabakirishaga ubumana bwayo, umwuka wayo. Zerubabeli rero nawe arimo arabwirwa, mwibuke ko nawe ni umutegeka, ariko arimo arabwira ko kizamufasha kubaka no gukora uyu murimo, si kubw'imbaraga za gisirikare, si kubw'imbaraga za politike, ni kubw'umwuka w'Imana. Nari uyu munsi umwuka w'Imana aracyakirisha abamwizera ubuntu bwe ndetse n'imbaraga ze zidakeneye izindi mbaraga zamu. Dusomye iyi mirongo yombi mu rwa gatandatu n'uwa karindwi muri Bibiliya, ijambo ry'Imana biradufasha kumva kurushaho. Uwo mumarayika ambwira kandi kugeza ubu butumwa kuri Zerubabeli ati, Uhoraho nyiringabo aravuze ati, ububasha bwawe cyangwa imbaraga zawe sibyo bizagushoboza umurimo wanjye, ahubwo uzawushobozwa na mwuka wanjye. Iri ni ijambo ry'ihumure kuri twese. Iteka Imana iduhamagarira ibintu duhita tureba mu mbaraga zacu, ukareba ibyo uzi n'ibyo utazi, ugatuvuga ngo ibintu sinzabishobora. Ikindi rimwe na rimwe waba ufite n'ibintu ushoboye ukavuga uti, niko ko uyu murimo nzawushobora ukurikije ubwenge bwawe n'ubuhanga bwawe. Ariko uko Imana yabwiraga Zerubabeli niko itubwira uyu munsi. Kudashobora kwanjye cyangwa se gushobora kwanjye ntigushingira ku bwenge n'ubuhanga sanganywe, ahubwo ni kubw'umwuka w'Imana mu mirimo itandukanye Imana iduhamagarira. Ububasha bwawe cyangwa imbaraga zawe sibyo bizagushoboza umurimo wanjye, ahubwo uzawushobozwa na mwuka wanjye. Zerubabeli we, ingorane zawe nubwo zingana umusozi. Mwibuka ko yari afite ingorane nyine kwemeza abantu ko bahaguruka kubaka. Zerubabeli we, ingorane zawe nubwo zingana umusozi nzazikuraho. Ingoro yanjye uzayishyiraho ibuye ryo kuyisoza, maze baritangarire bati, mbega ukuntu ari ryiza, mbega ukuntu ari ryiza. Iri buye risoza, tugarutse muri Bibiliya yera, haravuga ngo azazana n'ibuye risumba ayandi. Barangurure bati, nirihabwe umugisha, nirihabwe umugisha. Ibuye risoza inyubako, iribuye iteka ryabaga rigereranywa na Kristo, kuko basoje bavuga ngo nirihabwe umugisha. Urumva si ibuye risanzwe, ni ibuye rikomeza imfuruka, ni ibuye risoza inyubako. Se yabaga ari amabuye y'ingenzi, ni nayo mpamvu byashingiyeho bavuga kuri Kristo ko ari we buye rikomeza imfuruka. Ni ibishushanyo byabaga bifite ikindi kintu bimenyesha, cyangwa se byabaga ari igicucu kibizaba biganisha kuri Kristo Yesu. Zerubabeli rero ahawe gukomezwa mu mutima, nubwo afite ingorane nyinshi, nubwo intambara zikomeye, nubwo umurimo ari mugari, nubwo ibikorwa byabo birimo bigawa kuko ari bito kandi bigenda buhoro, bitameze rwose nk'ubwiza bw'inzu bahoranye, ariko Imana irimo iramushyigikira ko ari we uzongera agasoza uwo murimo. Dukomeje ku murongo wa munani, mu ijambo ry'Uwiteka ryongera kunzaho riti, amaboko ya Zerubabeli niyo yashyizeho urufatiro rw'inzu, kandi amaboko ye niyo azayuzuza, maze muzamenya yuko Uwiteka Nyiringabo ari we wabantumyeho. Mbese hari uwahinyura imishinga, kandi bazanezerwa babonye timazi mu ntoki za Zerubabeli, kandi ibyo birindwi ni byo maso y'Uwiteka acuragana mu isi yose. Reka twongere dusome kuva ku murongo wa munani kugeza ku murongo wa cumi muri Bibiliya, ijambo ry'Imana ngo, nuko Uhoraho arantuma ati, Zerubabeli ni we washyizeho urufatiro kuri iyi ngoro yanjye, kandi ni nawe uzasoza imirimo y'ubwubatsi bwayo. Bityo muzamenya ko Uhoraho Nyiringabo ari we wantumye kuri mwe. Erega ntawukwiriye guhinyura imirimo y'ibanze y'umushinga, ahubwo muzishima mubonye Zerubabeli ashoje ingoro, ashyizeho rya buye ryatoranijwe. Urumva ko nanone bishushanya Kristo, ni we washyizeho urufatiro, ariko igihe kizagera noneho afunge neza inyubako, ni we uzashyiraho rya buye risoza, bongeye bakagiranye n'ibuye ryatoranyijwe ariryo rigereranywa na Kristo. Iri ni ihumure umuntu wese wahamagawe n'Imana yakaba yakira mu mutima. Imana nihagurutsa, Imana nihamagara, Imana nidushyiramo imigambi yayo myiza tutavukanye, tutapanze, kandi Imana irabisohoza mu bwizerwe bwayo. Icyo tubwirwa ni nk'icyabwirwa Zerubabeli, ni ukudashingira ku mbaraga zanjye nyinshi cyangwa imbaraga zanjye nkeya, ngo aribyo bintera kwizera ngo nzabikora, cyangwa bintere kutizera ko nzabikora shingiye ku mbaraga zanjye nkeya. Dukomeje ku murongo wa cumi na rimwe ngo, ndongera ndamubaza nti, iriya myerayo uko ari ibiri, umwe uri iburyo bw'igitereko cy'amatabaza, undi ukaba ibumoso bwacyo, isobanurwa ite? Nongera kumubaza ubwa kabiri nti, ari amashami y'imyerayo abiri ari impande zombi z'imibirikira y'izahabu uko ari ibiri, akikamuramo amavuta asa n'izahabu, asobanurwa ate? Arambaza ati, ariya ntuzi uko asobanurwa? Ndamusubiza nti, oya nyagasani. Arambwira ati, ari amashami ni ba bantu babiri bejeshejwe amavuta bahora bahagaze imbere y'umwami w'isi yose. Abasobanura Bibiliya bavuga ko abantu babiri barimo baganisha ku mutambyi Yosuwa ndetse na Zerubabeli bahagaze muri uyu murimo muri iki gihe.
ikindi kintu cyiza kirimo ahangaha harimo amatabaza yaka ariko harimo n'imiheha ijyanamo amavuta kugira ngo akomeze yake ntago Imana izadusaba gukora ibintu erega itadushyigikiyemo niyo iduha kwaka iyo iduha kurabagirana niyo idushoboza muri byose icyama tukarushaho kuyiringira urakoze kuba mu ijambo ry'Imana ugira umunsi mwiza